Okay. Ugasanga mama yirirwa asenga asaba umugisha Claudine. Agasanga umugisha ntumugeraho. Kumbe uw'abandi yihinduye amazina, nta cyitwa Korodina, asigaye yitwa ko. Ntako nagira ngo amafaranga nyabike. Kumbe nayo yabaye nk'intore, asigaye yishakira inzira. Ugasanga umugabo agiye mu kabari, yiriwe akebaguza, ngareba umuseriveri. Yagera mu rugo agatira umugore we hejuru ngo namushyuhirize amazi, ngo amukandire, ngo ibikanu biramurembeje. Ni ikibazo rwose. Ugasanga umuzunguza yateye isoko hejuru, ngo twabihanana. Ubundi mu busanzwe bacuruza babyikoreye. Ugasanga umuntu azindukiye kwa domu ngo bosi ndamwanga. Ugasanga umuntu azindukiye kwa Sati ngo Tomu ndamwanga. Ugasanga umuntu azindukiye kwa Jackson ngo Simayiri ndamwanga. Ugasanga umuntu azindukiye kwa Shuga ngo Sote ndamwanga. Uzibuke kubwira Chris na Kabako ntacyo wari umariye. Ugasanga nk'agace k'umuntu mukuru agera kubita ikibuno. Uriya mukobwa yataye umuco. Wazawumutoragura aho yawutaye ukawumusubiza ko atawanga. Hari umuntu agiye gusenga, gahunda yo gutura yagera akaba arisohokera. Uriya aba agiye ngo kuri we sira. Ni ikibazo rwose.